il n'y a pas de problème. Oui, oui, parce que il y a des élèves qui connaissent. hano nk'ishuri gusura urimo gukorera stage kugira ngo tugere muri makeya ese nyuma yo kuva ku ishuri aho ugereye hano tubwire dusangize ubuzima mubayemo hano mu garaje. Mu garaje twasanze ibyo twize ari byo bikorwamo. Nareba njyewe musanze narindi mu mawaya, narindi kuva mu makina hariya ndi guhindura amadisi. Iyi modoka yakiye kibazo ni ikihe kibazo murimo murakemura? Ikibazo ifite insinga zari zaracitse nk'uko ubibona, ntabwo ikirahure cyamanuka cyangwa kizamuka. Birumvikana ko ni cya short circuit yabaye. Byatewe n'iki kugira ngo insinga zirinde ubwo zifatana kandi zifite umuntu wari wabikoze mbere ntabwo hano yashyizeho turezurante, urabibona na turezurante yari iriho. Ese kano kazi tugusanzemo ko kwinstara amashanyarazi y'imodoka, ese akandi kazi hano mujya mukora mu garaje nakaye? Akazi ni kenshi kaba gahari pe. Kuroviza moteri turabikora, amajante tukatera n'amarange. Urareba na hariya hose bari gutera amarange, akazi karahari, amapine n'amaferi tukaregera byose. Ku modoka habaho akazi kenshi gatandukanye nk'uko twiga ku ishuri amasiteme menshi atandukanye. Ese wowe sisiteme wumva ubu ngubu uri capable kuvuga ngo imodoka iramutse ije ifite kino kibazo nabasha kugikemura, ni nk'iyo sisiteme wumva wizeye ko hari ikibazo ushobora kuza ufite ukaba wakikemura ntawe n'umufatanyije? Ikibazo cy'amawaya maze kukigeramo kure, n'ikibazo kijyanye n'ibintu by'amapine. Buriya n'amapine naho nabikora, ntabwo byapfa kungora. Ujyanye n'ibindi bintu kuri moteri naho nshobora kuyiroviza, nayishwanyaguza, ariko kuyiteranya, gutayiminga nibyo bintu bikiri kugenda bingongamo. No gutera inange naritera. Ino modoka tubasanzeho hano ndabona ifitemo ibikoresho byinshi bitandukanye. Ukegura kapo umuntu akibona ibintu birimo hano ubona ari byinshi. Ukibaza ese ni gute umuntu ashobora kumenya imodoka iramutse ifite ikibazo? Ni gute ushobora kumenya muri bino bice birimo aha ngaha hari cyagize ikibazo? Ubibwirwa n'iki? Kugira ngo umenye ko imodoka ifite ikibazo urabanza ukajya kwesera. Ese ukumva ikibazo kiraterwa n'iki? Ushobora kwatsa nk'imodoka ikanga kudemara, ugahita ujya kureba kuri demareri. Ese iyi modoka iramutse ifite ikibazo cy'uko itarimo kugeza umuriro ku mabuji, buji ni nzima ariko umuriro ntabwo urimo kugeraho, warishakira hehe ikibazo? Buje ni nzima ariko umuriro ntabwo ugeraho, twaza kureba kuri batiri. Imodoka irimo iraka, niba ibikondo bifasheho neza, imodoka ishobora kuba irimo kwaka ariko umuriro utagera ku mabuji, ariko iri kwaka. Hari igihe ibi bikondo bya buje bidafasheho neza, ariko ushobora kuza ukabikuramo ukanareba nyine niba bifasheho neza. N'ibikondo bya buje, iyo ibikondo bya buje bidafashemo neza ntabwo buje ibasha gutanga igishashi neza muri moteri indani. No hakabamo n'amahoni, hari igihe insinga zicika, ihoni ntiribaje kuvuga neza. Hari igihe ni batiri, iyo batiri yashizemo umuriro burya ntabwo imodoka ibasha kwaka. N'igikondo kidafasheho neza, niyo mpamvu ubona tuba twashyizeho n'amaburo tukabifunga neza. Ibi ngibi ni amavuta, ibi ni ibisanzwe. Iyi ngiyi ni filitire y'inoza y'umwuka, iyi ni filitire y'umwuka. Hano tukaza tugasangamo ahantu amatsinga bari, ibintu bya sisiteme by'umuriro twaza kubishakiramo hano nyine. Ese ko mbona hano ikirahure, nta hantu hano ushobora kwinjiriza ngo ugere kuri ampure y'itara? Ampure ubu nk'iyo nkampure y'inotara wayigeraho gute? Iramutse ariyo yahiye ushaka nko kuyihindura wayihindura gute? Ufata ak'icumi agaturano visi k'icumi
ugafunguraho aya maburo, ukeguraho neza, nako n'ak'icumi mfite kari muri turubogisi, ugafunguraho amatara, burya uyeguraho neza, ariko dore n'aya mavisi yose ukayafungura, warangiza ugasa nk'uryegerezaho gutya, ugakaragaho gutya ampure urayikaraga, ntabwo wapfa kuyikura. hehe nyine iza gutya uyikuramo gutya, uyikuramo gutya. iyo ukuyemo kino kirahure ampure uhita uyibona? Oya, uba uyibonamo inyuma, urayikaraga gutya ukayikuramo, biba bigaragara. iyo insinga zitameze neza bishobora gutuma imodoka itaka, iyo insinga zitameze neza byatuma sisiteme nyinshi zikoresha umuriro w'amashanyarazi zigira ikibazo, uburyo bigira n'imbogamizi ku migendekere y'imodoka. ariko se ni nk'ibibazo bingahe bigendanye n'insinga ubu ngubu ushobora kwiyemeza ukavuga uti ngewe imodoka ije ifite kino kibazo mu nsinga cyo nabasha kugikemura? Ikibazo cy'amatara nagikemura, na biriya wasanze ndi gukoraho bijyanye nyine no kuzamura ibirahuri. Okay, ni byiza cyane. Komereza aho ngaho. Iyo uri mu igaraje uhuriramo na byinshi byiza kubera ko uri muri puratike, ariko kandi hakaba n'igihe ushobora guhura n'imbogamizi. Ese ni izihe mbogamizi ujya uhura nazo iyo uri hano mu igaraje? Imbogamizi ntabwo zabura, ariko nibyo tuba tugomba kubicamo, kuko ubuzima bwose bwo hanze buba bugoye, ariko nyine buri muntu wese agomba kubucamo. Ushobora nko guhura n'umuntu nyine mu igaraje akakubwira nabi, ariko nyine nabakanisha, akubwiye nabi ntabwo uhita umusubiza nabi nawe, ahubwo murisanisha, ukamubwira n'umutima mwiza, yakubwira ati we agukanga, ukagenda ugahita umutebukiriza akantu, ntabwo ari uko aba akwanze, ni ukugira ngo tubashe gukorana. Abakanishi batwakiriye neza, turakorana, n'igihe batubwira tukajyana muri depanaje, ukabona n'ay'akantu ko kugura isabune, abakanishi dukorana neza cyane. N'amafaranga araboneka rwose. Anselmo, habari za garaje? Salama kidogo. Habari za kazi? Kazi nenda vizuri kidogo kwanza. Hapa garaje muna kazi nyingi. Wewe huko unafanya nini? Huko unafanya kazi gani? Ce que je vais parler même en français, il n'y a pas de problème. Pas de problème. Bon, aujourd'hui, on est en train de voir comment on peut réparer le système du moteur et voir comment le système fonctionne et vérifier d'autres pannes qui possèdent dans le système du moteur. Est-ce que vous pouvez faire remonter seulement? Non, il y en a beaucoup de choses. Donc, en vérifiant les frais, on voit comment ça fonctionne et comment procèdent les pannes. Si il y a sûrement quelques pannes comment ces vitres peuvent monter, et on vérifie tout ça pour que qu'on remplace même des pièces qui ne fonctionnent pas. Comment tu peux prouver le problème ici? Bon, pour trouver les problèmes, donc on doit allumer d'abord les véhicules et puis on appuie ici pour voir si ça va monter ou pas. Après, seulement, on va ouvrir ici et vérifier si les câbles possèdent beaucoup de problèmes. Et on change ou bien on fait seulement des schémas. Si je vérifie les fils sont déjà brillantes, je dois chercher comment je dois remplacer en faisant l'isolante avec des fils d'autres. Bon, ici en garage, il y a beaucoup de problèmes parce qu'il y a beaucoup de véhicules qui sont venus ici.
on va donc voir si il possède combien de problèmes et on vérifie d'abord. En vérifiant, c'est cela on va trouver la panne qu'on trouve dans les véhicules. Mais ce que moi j'ai déjà constaté, c'était seulement les freinages et de l'électricité, c'est seulement. Étape par étape. Oui. Montrez-nous comment tu peux faire ça. Bon, pour ouvrir d'abord un pneu, on va donc avoir si il y a des jacks. On fait monter ici, et puis on ouvre des plots ici. Bon, je remercie d'abord l'école donc d'avoir eu la chance de venir ici et de faire donc la mécanique. Et je remercie donc beaucoup des enseignants même et les directeurs qui continuent seulement à enseigner d'autres personnes. Il y a des problèmes seulement des langues. Bon, il y a quelques-uns qui ne connaissent pas même français, même swahili, mais on savoir que peut-être il y a de ceux-là qui parlent français, swahili un peu. Mais en se mobilisant, on aura la réussite toujours. Il y a des élèves qui connaissent même parler français ici. Bon, na ile haina shida juu kuna watu wengine wenye wako wenye biko kwenye garage. Sasa vile watu hao tumeweza kukutana hapa, wakituita fasi tuwezi kuwasaidia, tunaweza kama hao wanatuita. Wewe ukaenda peke ukaenda ukamuuza, mimi nataka kazi, nataka kufanya, nataka kusaidia. Huko wale wenye wanakataa pia hivyo, ila ni kuwaomba kwa nyinyi sasa mnaweza kutusaidia kwao kwa kueleza hivyo. Waombe kila siku, ende waombe, nataka kufanya. Nipe utiaje nikusaidie kufanya hii kazi. Na mimi nataka kujua kazi hiyo. Kila siku. Ndio. Kama unataka kufanya vitu mingi, ndio. Sawa, hakuna shida. Ni maana sana kutusaidia kwa kufunza wanafunzi wengi hapa, ni maana sana. Paske kuna hata wengine wenye wako hata huko Kongo hawafahamu kitu, ila mimi nikitoka na kufika huko wanaweza wakafike pia nao hapa kukuja kusoma kwenye shule.